chimwe icherekezo chimwe dukora nk'ikipimwe Rwanda yacu zateri imbere nama nk'abari nyuma y'uyu mushinga urumva ko bidushimishije cyane kuba twaratangije umushinga nko mu byukuri nko mu myaka 6 ishize niho twagize izina Rwanda Air ariko nyuma y'imyaka 6 tukaba twarahereye kuri 0 tukaba tugeze ku ndege 10 ni igikorwa gikomeye cyane kandi tukaba twanarashoboye no kubaka umushinga ku buryo dushobora guha Rwanda ubushobozi bushoboye ikagira leadership ikagendera ku murongo mugari nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaduhaye wo kugira ngo turusheho kureba kure dushobore gutekereza ibirenzeho dushobore no kwigirira icyizere ko dushobora gukora n'ibyo abantu batekerezaga ko u Rwanda rutabishobora nubwo sosiyete yacu Rwanda yari sosiyete amaze imyaka myinshi navuga ko ubwo turi mu masosiyete amwe ajyanye atwara abantu n'ibintu mu kirere afite umuvuduko ushimishije niko nabivuga naho hari ayandi masosiyete afite indege nyinshi cyane no muri Afurika arimo menshi nshaka kugira ngo mvuge ko ari twebwe turusha abandi ubwo twe dufite umuvuduko mwinshi kuba muri imyaka mike tumaze dushoboye kuba tugejeje indege nshya 10 hariho n'izindi ebyiri zizaboneka mu minsi itari iya kure urumva ko ari ibintu bishimishije kandi byerekana imikorere myiza